umurimo ni iki rero? Umurimo ni cyangwa se waka, umurimo ni igikorwa, activity yose isaba imbaraga z'umutwe cyangwa z'umubiri igamije kugera kuri resulta runaka cyangwa se kuri papasi runaka. It is an activity which require mental effort or physical effort toward a particular goal or result. Ethics ni iki? Ethics mu kilatini cyangwa se dukoresheje dictionnaire ya Larousse bavuga ni art of moral, ni uruhuririkane rwa morale. Morale ni ikirero cya morals. Morale ni ikigero kigaragaza, ni urwego, ni ikigero cyangwa se standard y'ibyo nge nemera kugenderaho, ni urugero rwa principles nemera kugenderaho, rw'ibyo nemera kugenderaho n'ibyo ntemera kugenderaho mu buzima bwanjye. It is a standard, it is a set of standards of principles that shows what is accepted to me or what is not accepted to me. Bivuze iki rero? Iyo wa murimo ugendanye na standard y'urwego rw'ibyo nemera n'ibyo ntemera, bishobora kugira resulta nziza cyangwa mbi. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Ndashaka kuvuga ko iki kiganiro abantu kigenewe cyangwa se abantu iki kiganiro kireba ni abantu bakora bagakura umusaruro wabo muri effort z'umubiri cyangwa se z'umutwe bagamije kugera kuri resulta runaka. Ngewe mbirivinga mu murimo cyane, imwe mu ndirimbo nakuze nitaho cyane ni indirimbo ya Alex Kagame yivuga ngo umurunga w'imisi ni umurimo. So I believe in work, believing mu murimo, believing mu gukora amasaha. Gusa iki kiganiro ku bantu bakora ubucuruzi buri bwa bundi bavuga ngo no gukira udakize, ngo urakira ngo ugakira ngo mu minsi 3, ugakira mu cyumweru kimwe, ngo mu mwaka umwe ubaye miliyardere, ngo no gukora ngo ariko ngo utiri uvunika, ngo ibyo bintu ngo byo kuvunika ngo ni iby'abantu runaka ngo ibingibi ngo nibyo ukora ngo kugira ngo ube miliyardere. Umuntu akaza akubwira ati we nudakora gutya ntuzaba miliyardere. Ndagira mbabwire ko iki kiganiro atari cyanyu, and I am sorry. Kubera iki? Ntabwo ndabubaha cyane, ndabubaha abantu ba believinga gutyo, ndabubaha abantu bavuga gutyo, ndabubaha abantu bakora gutyo, ndabubaha, but it is not my standard. Standard yanjye I believe in work, mbirivinga mu murimo, ngiye nubaha umurimo cyane. Impamvu ni iyi: intebe nicayeho yakozwe n'abantu bakora umurimo, ntabwo yakozwe n'abantu bacuruzaga online ngo nicyo cyabakirije. No, ameza andi imbere niko bajyanyenze, telefone indi imbere yakozwe n'abakapitalist. I'm sorry. N'abantu kugira ngo ibyo bageraho byose barahatana no guhatana. So umuntu uri ready guhatana, ku isoko ry'umurimo, ku isoko ry'akazi, that's when we shaka ko tuvugana nona. Nibiki rero kugira ngo bigenge ngo ngewe abantu bavuga ngo baryama amasaha 15, babyuka saa 4, babyuka saa 2, babyuka saa 3 bagiye mu kazi kabo, ngo bagakora ngo bakageza ngo babyuka ngo basanga amafaranga yingiye, ntabwo ndi kumwe nabo. I respect your authority, ndubaha icyo kintu mwahisemo, ariko ngewe n'abandi bari butege ibiganiro n'abandi bakapitaliste tubihuriyeho twemeranywa neza yuko kugera intego ugeraho habamo guhatana, nibo nageneye iki kiganiro. Abo nibo mvugana nabo, abo ni babandi dufite inganda, abo ni babandi dukora na business, abo ni babandi nigisha iri somo. Nubwo ndashobora kuvuga abangabo abo ba believing mu murimo ndi wongeye kuvugana nabo bonyene. Niba utari muri yo category, switch off your phone or your TV and we continue, no problem. So abo ngiye kuvugana nabo. So kugira ngo abo ngabo bigende bite, kugira ngo akazi gakorwe neza, kugira ngo umusaruro uboneke, hari ibintu ngiye kuvuganaho nawe. Ni ibintu si byinshi kuko navuze ko nazajya mbaha ibintu byinshi kugira ngo kubyiga no kubimetriza bitazajya bibagora, kuko icyo dukeneye si ugutanga ibiganiro byinshi cyane. Icyo dukeneye ngo no kumenya ngo ese ibi bintu umuntu yumvise ari capable yo kubishyira mu bikorwa, ari capable yo kubijyana, ari capable yo kubyapplyinga, kuko iki gihugu gikeneye abakozi, ntabwo gikeneye abantu bicaye baryamye.
mfite proverbe y'igifaransa nakuze numva ivuga ngo le travail anoblit l'homme. Le travail anoblit l'homme. Donc akazi, umurimo uha umuntu agaciro. Ntabwo nzi umuntu uhabwa agaciro kubera ko yaryamye, kubera ko yicaye. Okay, I respect your standard yawe, but not me. Wakoze printer, wakoze indege, wakoze imodoka, uri kuvuga ngo nugira miliyari uzagendamo, it's okay. Ariko ibyo nigisha ni ibijyanye n'abantu bari capable gutanga imbaraga zabo bagateza ubwabo imbere, imiryango yabo imbere, igihugu imbere, tukabasha guhatana nk'igihugu, tukabasha guhatana nka businesses ku zindi, tukabasha no guhatana nk'igihugu ku rwego mpuzamahanga. So ndashaka kuvuga rero ku murimo, kugira ngo uwo murimo ugende neza, ngiye kuvuga ku bintu bigeze kuri 5. Kugira ngo ugire imico 5 iranga umuntu, nicyo bita predictability. Kuba umuntu afite ingengabihe imugenga yabaye iyi, tuvuge mbyuka saa 2, mbyuka saa 10 za mu gitondo, nkajya nkakora n'exercice se niki, saa 12 mba ntangiye akazi, cyangwa se saa 1 mba ntangiye akazi, saa 1 kugera saa 12. Ndagira mbabwire iyo cadre yo gukoresha ari amasaha yose nkaya maximiza, isaha ku yindi nkayigendamo neza, nihishemo imbaraga, nihishemo gukora. Kuko dufite abantu uyu munsi bicara mu kazi akahava nimugoroba nta kintu na gito yakoze, atabasha kuvaloriza. So icyo bita predictability rero ni ukuba hari ukuntu wowe iyo standard wayiformyeho y'igihe ubyukira n'igihe ugerera ku kazi, n'ibyo ukora ugeze mu kazi kurinda utaje. Nkura nabonaga ababyeyi banje, ngiye nabonye ababyeyi ni nayo mpamvu bantoje umurimo, nkunda umurimo cyane, nyambibwira abantu bakambwira ngo ariko ako kazi ukora ngo ntabwo ngo karangira. Nta kibazo mfite, as long as umurimo nkora ubasha gutunga umuryango, kandi ikagaragaza yuko iyo nashyizemo imbaraga bigahura nuko n'igihe bigenda neza, I will continue doing that. Ariko kugeza uyu mwanya ndashaka kuvuga ko kugira ngo ubashe gukora, kugira work ethics cyangwa se kubaka umuco mwiza w'akazi, ni ukugira igihe ntare, uko igihe cyawe gisetinze. Icya kabiri ni ukuba ibyo bintu bihoraho. Iyo ari ikintu watangiye none kubera ko twakivuze, kubera ko twakiganiriye, ukabona ndashaka, cyangwa wagisomye mu gitabo, cyangwa wakibwiwe n'undi muntu wakwigishije akakwigisha uburyo bwiza bwo gukora, cyangwa se wakumvise kuri audio cyangwa kuri video runaka, ibyo bintu ntibiba ari ibintu by'ubuzima bwawe, wowe ukaba ubifite mu muco, ubuze ubumenyi ariko udafite ubumenyi ngiro. Kugira ngo bikunde nuko hazamo n'icyo twita ubumenyi ngiro. Kuba ibyo bintu bihoraho, consistency, icyo kintu kiraba kikaba ubuzima. Iyo bikoze ubyuka isaha runaka kugeza iminsi 21 bitangira guhinduka akamenyero muri wowe, byitwa habit. None iyo bikozwe iminsi 90, amezi 3 bihinduka lifestyle. Icya gatatu ni ugutegura umunsi. I tell you, umunsi uteguye neza ungana resulta nziza. Abategura umunsi wabo neza ni nabo resulta zose zerekezaho. Muzabibona, the more you prepare your day, the more result you will receive. The more your day is prepared, the more you receive. Nubango uko umunsi wawe uteguye, nzakorana nande, kandi buri gihe icyo ngiye gukora ngomba kumenya ngo gifite igihe ngaruka. Wibaza ikibazo nigeze mvugaho mu isomo ry'ubushize ngo ese iki gikorwa ndi gukora kiri gucontributing kuri growth yanjye, kiri kugira uruhare mu mikurire ya business dukorana, kiri kugira uruhare mu gukorana na company ngiye kurwangira ruhande kirankuza, ese umuryango wanjye ubifitemo igihe nyungu. Icyo nicyo mvuga ngo no gutegura umunsi. Gutegura umunsi, uko umunsi utegura neza niko na resulta zawo zigenda. Tujye noneho ku cya kane, ugeze muri wa munsi. Icyambere twabonye ko ugomba kugira ingengabihe, predictability, igaragaza ingengabihe y'uburyo ukora gahunda yawe, y'uburyo iyo ngengabihe ikaba yarabaye ubuzima bwawe. Ikindi ni icyo ukoresha ya ngengabihe, ni preparation. Iyo uyigezemo rero bisaba ngo ubahirize ya plan yawe, mu kubahiriza ya plan yawe ukayigendamo ku kindi. Kandi niba ubasha gukora, wabasha gukora 20% na 30% wayikora. Niba ujya ukora 60%, 70% wayikora. Niba ukora 75 na 85 wayikora. Niba ukora 85 na 90 wayikora. Yewe niba ukora 100 wakora 120. Icyo twita beyond
beyond expectation. Ni iki rero? Ni dumowa. Kora ibintu byinshi bishoboka, kora byiza bishoboka, kora kuri buri rwego uvuge ngo ndashaka kurenza umusaruro. Njya mbivugana n'abantu dukorana ugasanga umuntu yakoze akazi runaka, yakoze very good documentary, ariko wajya kwireba ukayibonamo ubusembwa, nyamara wamureba ukamubonamo ubunyangamugayo n'ubwiza bwinshi. Bigaragaza iki? Iyo ageze muri bya bindi ntakoresha ubumenyi bwe, ahubwo akora ibintu bitandukanye na bya bindi. So ndashaka kuvuga iki rero? Kora ibirenze ibyo umuntu atekereza, koresha bya bindi. Niba bishoboka ko igikorwa cyari gukorwa iminota 45 ukaba ushobora kukimanura ku minota 30, bikore, usigarane iminota 15 yo gukora ibindi. So do more. So kugira ngo ubashe gukora byinshi ugomba kumenya ngo ni iki kibigenga, no kwirinda icyo bita procrastination, kwimurira ibintu wagomba gukora none ukabyimurira ejo cyangwa mu gihe kizaza. Bivuze iki? Kugira ngo wirinde icyo kintu, hari urubuga nshaka ko musubscribing aho, ni Logic, yitwa ngo Now nawe ni iyihe rero? Ntabwo ari YouTube channel, nta nubwo handi ndi kubajyana uvuga ngo buri kintu cyose mbasha gukora ndagikora now. Ukimara gutekereza ko iki kintu ukareba kuri agenda yawe ukabona ugiye kugikora, ukatangira kwibaza ibindi bintu uri bukore, ukavuga ati ibingi byari biteguye gutya sawa, mbere yo kujya kuri WhatsApp, mbere yo kujya kuri bara 1 2 3. So tugiye gusubiramo 1 2 3 4 5 jump. 1 2 3 4 5 jump. Wite winjira utangira ku kazi, wirindira, gira nawe. Niba icyo gikorwa ukigezeho hita ugikora uwo mwanya utaratinza, ukivana mu nzira hakahita haza ikindi. Icyo kindi nikigerwaho nacyo ntuvuge ngo buriya nabirangije, no, hita uvuga ngo nawe. Indi ngingo mvuze yuko habaho gutegura ibyo ugomba gukora. Icya kabiri nuko ibyo bintu bihoraho. Icya gatatu no gutegura umunsi. Tegura umunsi, ntukingire mu munsi no mutateguye. Umunsi umwe utateguye umenya ko uzawuhomba. Icya kane no gukora byinshi bishoboka no ku maximizinga cyagihe. Ikindi rero no gushaka kuba maximum, kuba o maximum. Ntabwo ari uguharanira kuba wa mbere kuri runaka cyangwa na runaka, ahubwo no kuvuga ngo no gukora ibyo ngomba gukora byose neza kandi vuba kugira ngo mbashe guhangana no ku isoko rihagaze. Ubwo ndashaka kuvuga ko ni maximum, maximize effort, maximizing igihe, maximizing tools uri gukoresha, maximizing telefone kuyikoresha, uyikoreshe mu buryo buri effective bijyana na kakazi wateguye kuri wa munsi. Ntabwo ari bijyana na friendship you are going to build, no. Niba ni na friendship, ni friendship ziri related gusa na bya bindi wateguye kuri wa munsi, muri na bya bindi uri gukora ushoreye biri muri plan yawe. Niba ari machine uyikoreshe effectively, ntukomeze uyishima uyegera, ahubwo uyikoreshe neza. Niba ari isuka, niba ari imodoka, buri kintu cyose gikoreshe neza ku nyungu zacyo. Bon, ikindi kizaho nuko utemera na rimwe, nuko ukoresha ibishoboka byose, wange icyo bita mediocrity. Ntiwemere average, ntiwemere mediocrity. Icyo wakora cyose kora ibintu ku buryo ukora ikintu cyo hejuru, ku buryo uvuga ngo mu bantu bakora ibintu nabi simbamo, mu bantu bakererwa simbamo, mu bantu batanga poor quality simbamo, mu bantu bagira wewe ube muri kategori y'abatanga ibyiza. Waba wakoze rimwe ubikore neza, waba wakoze ibintu 10 ubikore neza, waba wakoze ibintu 50 nabyo bikore neza. Ikindi rero no gutanga feedback, gutanga report. Kora report ya mbere, burya ntabwo ari zo twabande, nizo twikorera turebye kuri plan y'umunsi, tukareba uko bya bindi byagenze. Iyo ni work ethics. Gutanga report ntabwo ari report igomba gukorwa kuko bayigusaba, ni report igomba gukorwa kugira ngo wowe nk'umuntu wubaka uwo muco wo kwikora muri report, kwikorera report, kureba nibiki nakoze, nibiki ntakoze, ese mbigenze, ukagahita upanga n'umunsi ukurikiyeho. Murumva ko nugera muri wa munsi uraza gusanga ufite work ethics. Ikindi nasorezaho
ari ntabwo ubundi byakabaye byinshi, ariko menya gukorana neza nabo mukorana, menya gusaba amakuru ku gihe, menya gutanga amakuru ku gihe, menya gusaba amakuru ku gihe, menya gutanga amakuru ku gihe. Buri muntu wese mukorana aze kuvuga ngo uyu muntu yiyemeje kuba the best mu byarimo. Niba ari networking ara networking, niba ari ukuvugana avugana n'abantu, atanga feedback, avuga ibi n'ibi do abantu bakubonemo uwo muco yuko ariko umeze. Uko ugenda ubyitoza ni kugenda ubako. Ikindi n'imico mibi iyo uyitoza kuyikora ni kugenda uba nkayo. Ndabasaba rero kugira ngo umusaruro kugira ngo uboneke nuko utegura neza, ukagira ethique. Iyo umuntu angishije inama ngo arashaka kubona ibintu umusaruro we wiyongera, ari kubona ibintu amafaranga yajyaga abona atari kuyabona, ikintu cya mbere mubaza ni ukumubaza standard ye niyihe. Ushaka gusanga ari muri babantu b'abanebwe badashaka kubyuka saa 11. Mushaka kureba abandi bavuze ngo no gukora amasaha 5 kugeza ku 9. Ubwonko bwacu, umubiri wacu, ibitekerezo byacu mu gukora work and nujya kuryama uraburi satisfied. Cyambere kimwe urashyira ibiryo ku meza y'abana bawe, urashyira ibiryo urambara imyenda, urishyura inzu cyangwa se ubashe no kubaka yawe nzu, uriteza imbere, ibintu byose bihishe mu murimo. Guteka umutwe, guteka mitwe, ubwo kurya ntakoze ngo ubuntu ngo byoroshye, ngo uburyo bworoshye bwo gukora business, it's a lie. Ababikora ndabubaha, ariko ntabwo wabikora kuri buri wese. So let's go to work. Thank you so much. I believe ibintu mvuga biroroshye kubya implementinga igihe cyose ubikoreye kandi ukabigenderaho. Winshimagiza ko ntanga ibiganiro byiza, ahubwo bya applying, maze twishimire results zikomoka muri cya kiganiro wumvise. Until the next time, I am your coach, Esdras.